Niko. Ubwo niyo gumada yaye. Udakibitegeye madame. Hello guys, mwaneza ni wa mukobwa wanyu umutoni nyane. Ndabizi mwari mudukumbuye kongera kutubona nanone nkuko bisanzwe ni Vivo 250 ibisanzwe nakagaruka mbese muri maki. Ubu rero tugiye kujya kureba baba tinganyi bacu cyangwa baba basore bacu bakundana nyuma yuko nkuko mwabibonye umukobwa babushwishwe urije bakamubwira ko batamukeneye mu rugo rwabo nyuma yo gutwarwa umugabo niko nabivuga. Kamera bamfasha mfasha twihute tujyaruke mwibuka gukora subscribe comment and share ha aho bahungu bajye baramvunira umuheto. Uganira nande cyarekana ndu busekikije gukora iki ase umugabo wawe ari toje cyo gukamera reka nivugane n'umugabo wawe wibeshe reka nivuga ase ku mugore wawe amahane ase bimeze bite nk'iyo uri kumwe n'umugabo mugenzi wawe warataye umwana mwiza w'umukobwa huri urukundo si urukundo si urukundo rya urusha ego ma ako mugore wawe ndakumubita ase wabaye umwana mwiza tukaganira ko ntari birya Ase wabwiye umugabo umugore wawe njye mu wabyana chance nuko gusa nasanze kenye yagasumera cyaje ndafa nuko nasanze kenye yagasumera aho wundi na nayo wewe n'umugabo n'umugore ngo bishyira mari ase ajye umwana mwiza ako so ni wanyu babyifatamo iyo babagire we eki eh ababyeyi banyu babivuga hi nabirenza ariko amera ma yegera hino gera hino bazihuru wibeshunye gera hino niko
ubugose murararana murasangira muroga neza rwose muranabikurikirana mu gitana mu kabino neza rwose we ndabona ufite na nyashi yego meza bite sawa mugaho akufite sheri mwiza yamaze wampaye passe wampaye passe kwari uwanje nuwawe none se reka ubundi reka mbabaze mwahuye mute kugira ngo mufate umwanzu muva ati tugiye kuba imana nyine ndabyumva imana ishobora guhuza abantu ariko mwahuye mute nyine kugira ngo abantu mwifate muvuga ati twebwe abantu b'abagabo dufashe umwanzuro tugiye kubana twahuriye muri club show urumva twahuriye muri club everyone reka mwegeye umva twahuriye muri club twebwe kakana uri kugafata ahantu bahuriye we mko ihangane wumva ukomeza abone wawe ngo ndabona aba bantu bari se noneho ko amahana ari kugenda ashirara uri kugenda wiyakira ako sikura mukobwa yakunigaguye nabonye do reba inkovu yaramwishe kamera amazuminga kwese wagwa ko ukimugira amashyari amashyari iki none si nta mpamvu yo kugirira ishyari yewe nagusaba ikiganiro ku neza reka tuganire nyine nkubaze ibyo nshaka kukubaza reka umwana w'abandi wamuteye agahinda namaze ubu urifashe nukuri rwose kamera baratwishe niko ubwo niyo gumada yaye udakibitegeye madame kamerama jeri kambakiri jena nangi ubwo naye gumana yanje mundi n'amakuru yacu bundi amwamenye gute nani se sase ku cyo amugore ugira amahane uyu mugore ko agira amahane we ngaho da n'umugabo n'umugabo biranze ubwo mwiyemeje guhemukira abana b'abakobwa mwafyanga mwiyemeje guhemukira abana b'abakobwa ngo mwigize abambirire mutsaga mu rugo rwagiye gute muza ubwo mwiyemeje mbese guhemukira abana b'abakobwa niba bakundana ni ikibazo abantu bishimiye si ikibazo ngiye icyo nyeneye ni amakuru yewe nkeneye amakuru umpa amakuru ntago ikibazo ari uko mukundana umpa amakuru y'ukuntu mwaye mu kindi mwana uriya mwana arababaye kandi amarira ye azabakoraho ego bityo amarira nk'uko se watwaye umugore w'abantu uko atwaye umugabo w'abantu namaze we umva unaturakundana ijya tuziranye ntabwo nabizi urumva cyacyo ndashaka ngo ndagashaka nanga ego ase ko ufite umugore ugira amahane cyane ubuzamuba ase mufite gahunda yo kubyara mufite gahunda yo kubyara mufite gahunda yo kubyara we tuzabyara ego kubaye uva nga mugende ariko rwose muri kundakariza umugore nani sore jereka ego akasubwa narubwo muri gutinya abaturage bacu niba muri karitsiye mukundana mwumva bimeze bite kameramani ndapfuye baranyishe abasazi baranyishe oya mundekere kameramani muramubaza iki komeza ubwo butinganyi bwanyu amaraso y'uriya mwana w'umukobwa azabakora bona ngo mubabaze umwana w'umukobwa nk'uriya mwiza koko nunuke nunuke ndimo ndakubaza ndi gukora akazi kanjye neza unasa ndirira nganyira koko umva se umva wa mugabo wanyihereye ikiganiro ukambwiye umugore wawe ni umusazi ndakurahiye ago se ubwo umuhute we mbwira mu buriri biba bimeze bite barahanyije shawa mayi nkuru mubikora mute nakasa mutwe ko muri kwiteza abaturanyi abantu b'abageni niko abantu b'abageni muri kwiteza abaturanyi oya ako se mwana tuje tukaganira kamera mabarani ariko se ase wagiye ugira ni mu babyibuze ko ndi umukobwa eyi sindi mugenzi wawe sindi mugenzi wawe ako se umugore wawe umutunze ute uyu munyamahanga ungana gutya yego bikira mariya n'amabuye se turagiye kamera mabo baratwishe birarenze ne tubigize ubukwe ase ko mbaramunatuye mu bihuru we niko ko mbaramutuye mu bihuru mwagiye mukatisha ibibyatsi yewe sha mutuye ahantu habipe none se ubwo si mwamara ikiganiro koko ase mwaretse twaganira neza
Chanya ne na ma na makuru. Sangua sete tukagani. Asa mugiya kagabani muzi. Mugiya kagabani muzi ni mubju. Asa wenda wenda wana chishi jemati. Wati tukagani. Kuma kuma kagani. Ni chishi. Nasu. Mana liguye mo. Mana we. Banga sedi afaku. Aliko semana we ururugumu murugubatsuta kameraman ari kuwe dutwigendera ndabona uyu mugore yajaje yewe dore none ho bintu babamo we umva basi muzashaka ahantu heza mujya kuba yewe yewe we ko mwarakaye umva wandaya ko mwarakaye nawe waru kameraman ako se ari se kunisha kameraman ego bicira muri baratwica baratu Kumara kaya baba gore na magawa mwa kabijaram. Aku se tura murakaje tumugizute. Tumugizute. Nasubwa mwa mungaba se mutuze tuvugane. Oya mutuze tuvugane. Sheri wa ubikise mutahana nakabizi ko kwitamo. Wa sheri ye. Njya nugukanga we, njya nugukanga. Muba bashu ndi mwana, mwumva birangiriya. Murumva birangiriya. Je suis là. Shaka kurya mu bukwe asubwo we asuko kubuntu umwana mwiza we iyo mishami buyikura yewe nabwiwe nane so ahana abantu batuye nese mutuye nubwo ari kurari nahabi ari no mu bihuru munahamena n'imyanda nguye no mu mabyi yewe mana we ako asubwo ngo ubu ahana umuntu atuye wahayoberwa nahayoboje Ariko se ndi ngombwa abasura mwana w'umukobwa kuri ya koko heshi rakagaba nka karaka kadafite n'umubiri reba reba umufupa kikoreye siba ya ubuwanjakaje pu urukundo nyabake reba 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 nyashise gome reba uriya mwana ukuntu yarafite na nyashi ariko se ubwo umva se umva ariko wambara ukamwira byibuze ibintu bitanu wakundiye karaka ruse Yo uzaje wambara maherana maremare. Uri kumva? Nuko twaye nuzi? Ako sha wanze ruko imana mu gucapura abagabo babandi ugiye kure. Ugiye kure mu gucapura abagabo. Ase wagiye umwana mwiza. Nk'umugabo wawe. Reba kure baturanye banyu bose baje babashungere. Ese umuruva n'ubwo bamufite we? Uratubaza icyubonye. Ese mwambaye kumazi we ko munyiruka nkanye cyane. Yesu abantu bimana namaze ubwo baguha icyayi we umbase nzagaruka kubasura ryari abera amabara afunze bakunzi bacu nkuko mubibona rero abahungu bacu se na abahungu bacu eh iri ya familia y'umugore n'umugabo abantu bacu batwaye umugore w'abandi barampfungira iyo mubyeyi we nari mpfuye bangumise no mubihuru ese mu bavuga iki aba batinganye banyu batuyemo hano mumuturanye mubavuga iki eh hawo mubizi none bahimukiye vuba hawo mumutuye mubabona dore rero hano habamo uyu musore nyine ubanye w'isengeri no kuvuga ngo yatwaye yarafite umukobwa bakundanaga karaka kenye yisume karaka nanutse nyine gatwara uwo mukobwa uriya muhungu bari kumwe ubu basigaye abantu umwana asigaye yirirwa mu marira mbese ibintu byaraducanze mubivugaho iki koko nk'umuntu w'umubyeyi nkuri yari umubwiza ukuri oya mbaba rumbwiza ukuri rawe uri umubyeyi nkuri yari umuhungu wawe ukumva umuhungu wawe ako kanya tuvugana ari mu gikorwa cyitwa gukundana n'umuhungu mugenzi baranabana mu nzu nk'umugore n'umugabo kuri yase barabana ahubwo sinzi impamvu mutabazi ntabwo bazi mbese wabivugaho iki mahu jean wabivugaho iki koko barafunguye ehe yarangaho Nese we kukuyema kukuyema gasume Sheri wawe rese reka njya kumureba tuvugane Kandebe sheri wawe tuvugane Umva nkwina tuvugane we
bakunzi wacu rero nkuko mubibona umba ari umugore nimba giye mu kazi nimba giye he nta wamenya sinzi gusa ubwo tuzakomeza tubabwira uko bimeze eh umugabo nawe agiye gusohoka wende ubwo umugabo ari wenyine yaduha inkuru ase watubwiye wakihanganye tutiteje n'abaturanyi bawe kono n'umugore wawe yagiye ari we warumba guteza akavuyo kenshi uracyari hano kandi wakihanganye wenda byibuze ukagira ikintu ubwira abantu wenda babakunda cyangwa babashyigikiye abantu badukunda bagumye badushyigikiye kubikorwa nk'abirebyo kubana mu gushyigikina eh no bushuti ni ibintu bibaho ibintu bibaho kandi nacyo bitwaye ubuse ni iki kintu wabwira umubyeyi wawe n'ubu warabimubwira bise ufite umugore yabyakiriye ate se yabyakiriye ate cyambere nuko nishimye cyambere nuko nishimye yego mbese urumva umeze neza nta bintu none se umundi wari uturu umukinganye cyangwa byaje nyuma ko nabonaga ufite umusheri araza arambira urabizi mbese story ko yagenze sibyo n'abadukurikirana kuri vivo barabizi oyo urukundo rujya rushaka kandi mbese waretse uri umukobwa mwiza aravuga uti ngiyewe niyemeje kwikundira umuhungu mbese nyine bivuga wenda abantu banabyumve batayabona amagambo oya ntacyo no se umuhungu si umuntu nk'abandi nyine ni umuntu nk'abandi ariko nyine muri societe ntabwo biba bisanzwe kumva ngo umuntu w'umugabo ngo akundana n'umugabo mugenzi we ngo baranabana mu nzu ese umuntu ufite gahunda yo kutazabya oya tuzanabyara ibyo se ni ese umugabo arabyara oya ibyo byo wibimbaza uzabiharira Imana uzabikora Imana mva ko baguhaye ibibazo byinshi niba ubwo nyine ureba ukuntu ubigenza ubikemure utubwire ukuri kose pe nyagasani ibyo turabiguha ari ibyo kubyara iby'urubyaro rwabo sinabyivanga ubwo bafite uko babipanze nabyo ariko rero buriya basi wanasezera n'ababakunda byibuze wenda abadukunda kandi badushyigikiye dukunda kandi badushyigikiye turabasaba sapoti kandi sapoti yo kudukunda mukana dusakaza hirya no ko twebwe turugo rwishimye twasakaze hirya no hino ko mufite urugo rwiza rwishimye rwose gusa ngiye rwishimye rumeze neza nta mugisha bihaye kuko uri mwana w'umukobwa waramubabaje gute se utabiha umugisha wewe wowe uri nde utabiha umugisha oya nyine nta sinzi wenda wabona ndengere cyanje ntabwo mvuze nk'abantu bari bose oya wiriye kuba ngo ntabwo bihaye umugisha gute muvi hano mugende kandi kwanza uragiye se niko umugore aragenda nawe ukagenda ubusa urugo rusigiye nde niko mugiye hewe ngo tubaherekeze niko urugo mu rusigiye bavuye no mukagiye urugo mu rusigiye ko mwese mugiye ese mugiye woshizwe kwa bijya ubwo ni ngombwa uvuge nabi wakanganye tukiganirira wenda ko umugore wawe ko nabonye ari we muntu ugira amahane kandi yagiye oya wowe ihangane tuganire ndagukubita ase nawe ugira amahane umugore wawe kwanduje burundu ase wamara akaganiro tukaganira ufite umugore ntabwo nshaka kukwambura umugore wawe ndimo ndakubaza uragiye mwese urugo murarutaye ase ubukumi ikiganiro ni ikibazo none se ubungubu koko nawe ugiye kwigira nk'umugore wawe udukubite koko mwakanganye uburyo amabuye mwaduteye ntabwo yarahagije udusubije muri bya bihuru asa ubwo nk'ubu ukubise umuntu ibuye agapfa ukubise nk'umuntu ibuye agapfa tubwize ukuri mbese ubu ngubu uzi ko n'abantu bose uzi ko wanafungwa wafungwa da none se undi banakubeshya ni njye wagusanze iwawe cyangwa wansanze iwawe mbese ko naragusanze iwawe naje neza indi ndi kugusaba neza ako se wa mugabo we ubwo ngubwo ni ngombwa koko uzi ari umujinya ingana uje kundeta wowe hejuru yuko yagiye yego mana ubuse nkaza nitwaje na cameraman se niko nkaza kugutereta nitwaje cameraman se nakizana rese umva se mensie ako mundi bakwita nda ashaka kubimenya no gukomeza kukwita amazina atari ayawe gukomeza uyanye umwaye iki reji ase ubundi reka tuganire neza sibyo nk'umuntu mukuru ku wundi ko umugore wawe yagiye kare wawe arimo guteza urusaku kuma ikiganiro ukambwira akantu gato ikintu urashaka kumenya ubundi uwo mugore wawe kubyanya byo uramukunda wenda nimba nta kwinjira ese biriya bintu wambwiye ngo byo kubyara muzabyara gute wowe uzabihanga amaso uzabibona cyangwa hari ubundi buryo bwaje bwo kubyara wowe uzabihanga amaso uraseka neza uriya mukobwa ni ukuri yari yaratomboye
Je ne sais pas si tu es un homme. Asi bo umvuri proud yabyo ukagenda mu muhanda uvuga uti use eh bura mwari mwishimye no buryo mwangurukanye eba mwamvunaguye nacyo mutankure naguye nakonyaguritse none sigo umuntu yaraje kubasura kuki mutakira abashitsi nk'abantu babaje ne mari tuteguje se no mushitsi nyabaki sibwo ni ngombwa ujye ujye guteguriza abantu ko sanze turi mu byacu gisire kumara uri na mwiza wakishaje umbase byikurakaza warubaye umwara mwiza pe turi kuganira neza uhindutse ase kuki muravuga kuri mukamwa kwanza kumwica kiratwisha none ako se nawe umeze w'umugore wawe ko nabana guri umwara mwiza witonda ako se ubwo singombwa gufata amabuye oya mbabarira hano igiki se nacyumvise ako bijya bivugwa ngo uracyahura n'uriya mukobwa inde beravugwa usugura mwana wabaye waramuteyinduka baramwihakana cyangwa ari we mwana wavugaga ngo imana izaba umwana wavugaga ngo imana izaba witwa nde umbasi umbariko wowe reka ibintu by'imijinya ariko tuvugane uburumva nta n'ikintu ushaka kumbwira byibuse wenda nk'ubutumwa washyira wagerera mu mwana mukobwa mubwire ngo azabona n'abandi ariko wowe kubera umugabo mugenzi wawe icyo mwita umugabo akase ubu mubikurikira nawe utuma buri mbwizi kuri manifitiye n'amatsiko asi ko njya numva ngo abantu ngo nyine ngo bambara pampu ubu wambaye pampu cyangwa nizo ziriya naguyemo we tambwira kamera mana ubu wambaye pampu ndetse ngakoraho ngo arebe ko nta pampu wambaye ndetse irakoresha umutwe n'umwanya agenda agiye ariko si ubwo ngubwo umva ariko si wagiye wajya ukoresha kumvikana koko njye numvikane nawe iki twasezeranye iki ntacyo twasezeranye yego ako nanjye sindira umuntu mubi ikintu cya mbere ikintu nkeneye ni amakuru umuntu uriya mwana mukobwa tukamumara impungenge aracyagukunda nakunde nyina na se bamubyaye ese arabakunda bamumara iki kakunda umugabo akunda nyina abandi gihugu cyuzuye abasore beza sibyo muri uwa mahitamo ye ari kumucika uya amahitamo ye guteze kandi atamufite ese mwagiyemo abana beza ubona amahitamo yawe umufite ni ukuvuga ngo none se kube ni wowe waguterese cyangwa ni wowe wamuterese oya wivuga ngo umufite ni wowe waguteresa cyangwa ni wowe wamuteresa icyo gihe ujya kumutereta uvugaga ayo magambo oya mbabara umbwize ukuri oya mbabara umbwize ukuri wirakara kuko mvuze ukuri surakara birakubabaje kubera ko mvuze ukuri akunzi bacu rero turakubitwa ko byagenda kose akunzi bacu turakubitwa rwose akose kuntu ukira kamera mana akugize ate koko kuduha amakuru ni ikintu cy'ikibazo asa hano ni wawe nawe murakodesha ndashaka kubimenya kugira ngo menye ko umugore wawe abaye atari mu ikode ariko abona ari iwawe kuko ni mu cyaro pe asa ubu aha hantu we wabitekereje gute kuza kuhatura ni wowe wamuteje ku gahinda kose kubera iki wumva ko bitakureba
ndaba nicaye imbere y'umuryango wawe ndagutegereza n'umugore wawe mpaka igiye mugarukira anje simpavu mutamaye inkuru zose ese umugore wawe agiye wunda bashirinze ko ara ndabaye mu busa agiye mukabo muri urugagira amahane we bega amahane bikira mari ese boss ugiye nsubirize madamu wawe se wamuherekeza kamerama tumuherekeza ase wajye ureka amaha wajye ureka ibintu by'amahane uzanyemo n'ibintu byo gutukana koko ukuntu nabaragura umwana mwiza navuze ngo uri inyangamugayo kumbe ya baba ewe nta mugabo nta mugore sawa bayi umva agaratuguherekeza agaranguherekeza kamera mama kutabanguka ngo duherekeze umugabo uriya mugore akunzi bacu nkuko mubibona rero araminutse nago twakomeza kumwiruka nkaho yanarakaye cyane mwabibonye gusa dukomeje kubashimira umunsi ku wundi ku biganiro tubagezaho nukuri mujye mukora subscribe comment and share kandi turabakunda cyane kuri vivo 250